nyakuba wa perezida wa Repubulika nishimiye kukubona kuko nari mfite ikibazo kimaranye kuva 2009 witwa ni nitwa Mukasinzi Clarisse Mukasinzi Clarisse naturutse mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Gahanga mu kagari ka Kigasa mu mudugudu w'Imurinja ubwo ikibazo mfite ikibazo nyifitanye na meya wa karere Jules Ndamage wampaye inzu nk'umuntu utishoboye inzu majije kuyibona meya wa karere twari dufitanye ikibazo cy'imitungo narayitsindiye Tito Rutaremara arakiyobora nukubwa ngubwo meya wa karere arangije anyoherereza urwandiko ndarufite hano ruvuga yuko inzu ari ingurane y'imitungo y'iwacu abyumvisha abasaza banjye akabanteza bakankubita ubu n'ubu sindi mu rugo n'abana babahanze ndagusaba ngo undenganure ikibazo kuvuze ngo cyari cyarakemutse habaye iki ikibazo ntago cyakemutse icyo yankemuriye n'icyo kubona aho ndyama none naho yarahanyatse ambwira yuko ari ingurane y'imitungo y'iwacu meyo ngo abijyamate meyo ngo ndamaje ari hano akoze nyakubahwa perezida wa Repubulika uyu mudamu Clarisse ndamuzi uyu mudamu yari afite ibibazo by'imitungo mu murenge wa Kagarama iwabo iyo mitungo yabo yari yaratanzwe muri za 2003 ahantu hagenda hatuzwa abantu mu buryo butandukanye icyo twakoze atangwa na leta icyo twakoze ishingiye kuki ishingiye ko nyakubahwa perezida wa Repubulika muri gahunda gutuza abantu mu mujyi wa Kigali ndetse n'ahandi mbere y'umwaka w'2005 mu kwezi kwa cyenda itegeko ryavuga ko butaka ari ubwa leta akiba afite n'inshingano zo gutuza abaturage uyu rero Clarisse nawe iwabo hatanzwe muri ubwo buryo atugezaho ikibazo nk'uko bivuze mu mwaka w'2009 icyo nakoze ni uko ntabwo byumva neza leta ye yahatanga hafite ba nyiraho yarahatanze nyakubahwa perezida wa Repubulika itegeko ryavugaga ko igihe hatuzwaga abaturage icyabaga kiri hejuru y'ubutaka nicyo cyabaga expropriated nicyo cyishyurwaga biri mu rwego rwo gusaranganya byari bimeze bite ntabwo byari mu rwego rwo gutuza abaturage mu mujyi wa Kigali n'ahandi hose mu gihugu niko bimeze ariko ntabwo batuza abantu hari abandi bantu ariko ngira ngo ikibazo ntikirumvikana neza cyahereye ari uko mureke twumvikane byabanje ari imanza hagati y'abantu bafite inyamasano cyangwa ikibaruwa n'ibintu byabo ukuntu leta yabigiyemo nayo ikajya gutanga aho hantu nibyo nshaka kugira ngo dusobanukirwe neza murakoze nyakubahwa perezida wa Repubulika leta yagiyemo mbere yuko ahabwa ahandi ho gutura yangejeho ikibazo naravuze ko mu rwego rwo kumushakira igisubizo cy'ikibazo cye yahawe ahandi ho gutura nyakubahwa perezida wa Repubulika ahambere avuye se byagiye ahambere ho hari hamaze guturwa already hari hamaze guturwa hari abandi ari hehe si icyo gihe angezaho ikibazo yangejeho nk'ikibazo nk'umwana w'imfubyi udafite aho atuye kubera ko iwabo hatanzwe ngiye cyo nakoze hatanzwe ari ahari kandi hagatangwa icyo gihe hatangwa ntago icyo gihe ntabwo yarahatuye yari impfuyi yambwiye ko yabaye mu miryango itandukanye okay ne komeza utubwire uko babi uko nagikemuye nyakubahwa perezida wa Repubulika kuko nabonaga iwabo haramaze gutangwa nashatse ikindi kibanza ndamwubakira inzu nyimuha nk'umuryango w'iwabo abanamo n'abavandimwe be n'abasaza be mufite ibyo mupfana ariko cyangwa ni oya ntago ntacyo dupfana ariko dupfana ko turi abanyarwanda twese yo excellence kuko nagira ngo umenye
uko abivuga ukomeye yabangamiye ibyo bintu ni nkaho birimo family ntago nyakubahwa perezida wa Repubulika avuga ntabwo bisobanuse neza nimba bisobanura neza wenda ngiye kuhagira muhumve maze kumwubakira tumaze kumwubakira inzu nk'akarere tumuhaye icumbi nk'abandi banyarwanda badafite aho baba yajyanye mu namusaza we noneho agezemo nk'umuryango ashakiramo umugabo ashakiye umugabo basaza be baravuga ati hano ni iwacu twahawe na leta nk'inzu y'umuryango uri murazanamo umugabo abo basaza be nibo bavuze ko badashaka uwo mugabo bari banashizanye bari n'abana banye mu buryo budakurikije amategeko so yamwinjije mu nzu nk'umwinjira yinjira mu nzu y'abana afite abavandimwe be cyo twakoze rero ko abavandimwe twari kubasohora twasohoye uwo mugabo inzu bari barehaye nde inzu twari twarahaye famiye umuryango wabo Clarisse n'abasaza be n'abasaza be bangahe umwe niwe wagaragaraga ariko akambwira ko afite undi ariko uwo nabonaga watugezeho natwe ku karere n'umwe muri abo basaza kugira ngo babane muri iyo nzu babane mu nzu nziza twabubakiye idafite n'ikibazo na kimwe ariko bananirwa kubana kubera ko ahise ashakira umugabo kuko yashatse umugabo yego musaza akavuga ko tubona bashaka kurwana buri munsi umugabo ashaka kurwana na musaza we atarasezeranye atarasabye twasanze ari ikibazo cy'umutekano icyo twakoze Your Excellency twasabye ko komezora anyeze ko kutubwira ko twagikemuye byari ngombwa ko dusohora umugabo muri iyo nzu mureke mwihangane twumvikane aho kugira ngo umugabo azarwane no musaza we bibamerane ingoma bari mu nzu imwe twasohoye mu mugabo ariko inzu rwose ni yasohoye umugabo yarinjijemo iyo musohora umusaza yese mukamuhinda inzahuro Icyo mbivugira nuko nibwira ko no musaza we amaherezo yari kuzashaka we. Byo byaya kugenda gute? Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubera ko gushaka burya bigirana n'amategeko bigenderaho. Uyu mugore akaba yashatse mu buryo budakurikije amategeko. Twumvaga na yanzu bari bayibonye nk'umuryango. Ariko mu bidutanze mu biduhaye mu murongo twamureka gashaka hanyuma uwo musaza ni tukazamushakira inzu nk'undi mwana niko mukwiye kuba mwarabikemuye n'ubundi ariko buretse gato ariko buretse ehe buretse haruriya sinzi komeza ashaka kuvuga iki nyakubahwa perezida wa repubulika ibintu byose avuze arabeshya umugabo turabana tubyaranye gatandatu hariho abana batatu umwe yiga muri secondaire mu wa gatatu ya secondaire undi yiga mu wa kane azajya mu wa gatanu primaire undi ni w'imyaka itanu umugabo turabana ahubwo ikibazo cy'umutekano yabanshyizeho asohora ibintu n'abana arabasohora ubu tuba muri stock nkibaza se meya namuhemukiye iki ko njye nari namushimiye ibyo yari yakoze urumva meya ikibazo aho kiri niyo waba warashatse kujya muri technicalities gusa z'ibintu cyangwa ibintu by'amategeko ariko urumva icyo kibazo cy'abo bana barahari uko bariho kose nabo ni abanyarwanda nka kwa kundi wahoze ubu ugahitamo kugira ngo umugore n'abana aba ari bo bangara hanyuma uwo nguwo aba ariwe usigaye kubera ko ufite uko ntabwo numva uburyo bwo gukemura icyo kibazo ko byagenze neza ahubwo wenda abantu baba barashakishije uko n'uwo musaza we ikibazo nacyo cyakemuka cyangwa ibibazo byombi uko byakemuka ariko kugira ngo uyu n'abana bo barahari ntabwo ari abazavuka turavuga bahari ntabwo byakemuka gutyo nyakubahwa perezida wa repubulika uyu mudamu rwose simvuga ngo ibyo avuga wenda sibyo
ariko ndagira ngo mpamye ko uyu mudamu ari mu bantu bafashijwe na leta inshuro nyinshi cyane mudamu your excellency mudamu ndanabizi neza ko uyu mudamu yatugeze avuga ati ngiye mfite ibibazo mfite ubukene ndi umukene ndi impfubyi twanamuhaye n'amafaranga ndibuze niba ndenza kwibuka neza yo kumukorera salon de coiffure kuko yatubwiye ngo afite salon de coiffure akora cyangwa kuza gushaka na za evidence n'ibimenyetso nibyo gahagaragaza aho uyu mudamu yari birashoboka ufashije umuntu nabi ntabwo ubukemuye ikibazo mwemoreje urugero nshaka kuvuga ayo mafaranga mwamufashije gukora ibindi wenda hari yo muyafasha muyakoresha gufasha umwe muri bo yaba we yaba musaza we ku yindi nzu bakaba batandukanye ngira ngo yaya gukemura ikibazo kurusha naho ikibazo tuvuga ubu ngubu ni ikinzu your excellency ikibazo cy'inzu ngiyewe ntabwo narinzi ko yasohotse muri iyo nzu ahubwo twari tuzi ko twasubiyemo umugabo batashakanye muri uwo ukurikije amategeko urareba ntaho uri buhungire ikibazo kuko twakumvikana tukihuta bikava mu nzira icyo nshaka kukubwira meya ni usibye ikibazo cyo hagati ye n'umugabo batashakanye cyangwa iki nabanje kureba hari abo banaga n'abantu nabo wari ukwiye kuba ubashyira mu kutekereza gukemura icyo bibazo icya kabiri aho kugira ngo mwirukane uwo mugabo kuko batashakanye ahubwo mwajyaga kubagira inama yo kugira ngo babishyire mu buryo byubahiriza amategeko naho gufata umugabo gusa ntabwo mwakemuye ikibazo mwagikemuye nabi nubwo mwaba mwaragerageje kugikemura reka mvuge ko mukwiriye ndabwira minisitiri Kaboneka muzafatanye meya murebe ikibazo cyabo uriya mudamu na musaza we cyangwa n'umugabo we mugikemure nabyo kive mu nzira vuba hagomba kuba hari uburyo bwo kugikemura ibyo aribyo byose kuko hari n'ibyo mwabahaye nyine uvuga mwabakoreye ni ukuvuga ngo hari uburyo ibintu byatunganywa bikarangiza ikibazo nyakubahwa perezida wa repubulika ikibazo cy'uwo mwana ndagikemura uwo musaza we guhera muri iki cyumweru gitaha ndamuha inzu yo kubamo wenyine kuko nawe uraza gusanga yavukije ikindi kibazo nawe ashaka gushaka nyine muri iyo nzu kubera ko abayigengaho wenyine yo excellency ashatse yaza gushaka okay reka twemeze ko tugiye mu gikemura vuba kirangire nyakubahwa perezida wa repubulika abana ni batatu ni abana batatu basaza banjye turi bane ni ukuvuga ngo tuba mu nzu turi bane ikibazo kigiye gukemuka nanone ikindi nongeraho ikibazo ibyo bindi bigiye kongeraho banza wumve kandi niba ushaka ko tugukemurira ikibazo ukwiye gutega amatwi ikibazo n'icyo utavugiye aha n'ibindi byose minisitiri agiye kubikemura uzabimubwire byose birangiye nitwa Murwanashyaka Samuel mbere byose mbanje gushima njye ntabwo mfite ikibazo ahubwo nje gushima nabyo bikore mu magambo magufi ubu ngubu ngewe mumbona gutya nahoze n'umukanisha inkorera mu muhanda babandi bitwaza udusupana mu mufuka bimwe mbega bita tari inyota ariko nayikoreraga mu gasatiyo tari inyota ariko kubera imiyoborere myiza
nuko mwagiye mudukangurira kwihangira imirimo nafashe bagenzi banje batatu duhuje umwuga twihubumbira hamwe tumaze kwibumbira hamwe twitangira dutangira imirimo y'igaraje turabikora dutangirana n'abayede batatu buri muntu afite umuyede we ariko igitangaje kubera imiyoborere myiza n'inama mugenda muduha ubu dufite garaje nziza cyane uretse akagera gacuruza imodoka igaraje byacu biza ku mwanya ukurikiyeho ibyo mvuga hari abavuga ibintu bitaba yenda bahimba ibyo mvuga ni ibintu bigaragara twakoze expertise igaraje ryacu ngo rifite agaciro ka miliyoni 150,000 si ibyo gusa hariya baravuga batse bayibanze ni ukuvuga iryo garaje ubu ngubu dufite abakozi 25 bahoraho batangirwa imisanzu y'ubwiteganyirize bw'abakozi tukagira n'abandi twigisha imwuga bageze nko ku 10 ku buryo buri mwaka dusohora abantu 10 bashobora kujya gukora akazi ahandi ntabwo twagarukiye aho ngaho ibyo byose nta kindi tubikesha kubera umutekano niyo mpamvu batinya gushora imari yacu kandi tugakora twizera ko ibintu byacu bizatera imbere kubera ko mukora mudukangurira kwigirira icyizere abo bagenzi banje dukorana uko turi batatu buri umwe afite inzu abamwe irengeje miliyoni 30 kandi dufite n'imodoka buri muntu afite imodoka agendamo si ibyo byonyine kubera ko twakomeje gukora ikinezeza nuko babandi babayede batatu twatangiranye twigisha akazi ubu nabo barimo kwikorera bafite amagaraje yabo ibyo rero bijya binezeza nkumva rwose nashima ariko cyane cyane umutekano imiyoborere myiza ibyo byose nibyagiye bidushyigikira tubona gutera imbere murakoze cyane kwa perezida murakoze cyane ibyo ni byiza rwose mukomerezaho nitwa Mukazitoni Theophile nkaba ndi umuturage w'akarere ka Gasabo ntago nzanywe n'ikibazo ahubwo nzanywe no kubashimira mpagaze hano mu rwego rwo kubashimira uburyo mwamfashije kwivana mu bwigunge no kwiteza imbere mu bukene nari mfite nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 tugirire vuba dore imvura iraje ndumwe mu bagore basigaye nta cyizere nifite murakoze cyane nyuma y'urugamba rwo kubohora iki gihugu nibwo natangiye kugira icyizere cyo kubaho kubera imiyoborere myiza mwari mumaze kutugezaho nyakubahwa perezida wa Repubulika turabashimira uburyo mwashyizeho inzego z'abagore abagore tukagira ijambo tukajya mu nzego zifata ibyemezo tugashobora gukora ni muri urwo rwego nyakubahwa nahawe amahugurwa atandukanye nigishwa kwihangira imirimo ubundi umugore wabashije kwihangira imirimo nkambasha gukora ndi umugore wa rwiyemezamirimo ndi umugore wigejeje kuri byinshi ndi umugore ubashimira muri gahunda ya Girinka mu cyerekezo cyanjye nari mfite intumbero yo korora ariko inzozi zanjye zabaye impamo ndabashimira inka mwampaye murakoze cyane komeza nkongera kubashimira mbagaragariza akamaro gakomeye inka yangiriye ndi umwe mu bagore byashoboye kwinjira muri koperative yitwa Kowabu ibarizwa mu karere ka Gasabo ifite uruhare runini mu kugirira akamaro urubyiruko iyo koperative uyu munsi ishobora guhemba urubyiruko gukoresha urubyiruko rungana n'abasore 300 ndagira ngo mbatangarize ko uyu mujyi wa Kigali ndi umwe mu bashobora kutera inkunga igihe baza gufata amabuye yo kubakisha kandi koperative ikabikora mu buryo bwemewe n'amategeko mu buryo busobanutse ndi umugore washoboye guhabwa ibyangombwa na RDB nshobora kubona TIN number nshobora kubona registre ndi umugore wa rwiyemezamirimo utanga imisoro kuri Rwanda Revenue ndi umugore byiza cyane rwose ndi umugore wigerere kuri byinshi ntago ari aho ngaho byagarukiye ndi umugore wari ufite icyerekezo cyo kubasha gushyira umuryango wanjye ahantu hasobanutse uyu munsi tuvugana mumaze kwiyubakira inzu y'agaciro ka miliyoni 12 uyu munsi tuvugana nyakubahwa perezida wa Repubulika ndagira ngo mbashimire uburyo mwahaye abagore ijambo
ministeri irimo abagore senateri irimo abagore imirenge irimo abagore abagore turi imbaraga z'igihugu turabashimira uburyo mwa ukomereza aho ngaho turabashimira abagore ntabwo nasoza nyakubaha perezida wa repubulika ntavuze nti ibikorwa byanyu birabaranga utagushima yabandi keretse utagira amaso keretse utagira ubwenge urakoze cyane nasoza mvuga ngo abagore ba Gasabo turifuza ko 2017 turakwifuza by'umwihariko akarere kose ka Gasabo ibyo tuzabiganira igihe nikigera urakoze cyane nitwa Gahuti Nyansi nkaba narinjye kugushimira ibibazo twari dufite wahise ubisubiza mu gihe wadukorera ikiganiro byerekeranye n'iby'ibishanga na ziriya ntambi ziturika ibyo ni bya bindi by'ibiturika n'ibishanga n'iyi ibyo n'undi wese ufite ikibazo aba bayobozi bizi nzego barimo bameya n'abandi biraza gukemuka mu bibagezeho na ministeri kaboneka araza gufatanya nabo bayobozi byose birajya mu buryo nyakubaha perezida wa repubulika nta wundi dushaka tukwijeje yuko ari we muyobozi dushaka imana ikongerere imigisha urakoze cyane